barakikuroze ese ubundi kubera wa mugani kubera iki yakubwiye ngo ngo tugendiwe kifite umugore se kano gashyira hano guke kano guke sibyo sekuru kwenda guhinira narushye noneho ubwo byasaba kugira ngo nange mbe mfata kandi nze nkagirute ngahuze na hano ibi umwokuremo turebe umyenda iyo urabusigaranye kuramo rika hano buri kimwe ku ishuri buriya ugomba kujya mumenya ibituma ababyeyi bafasha abana babo kugana n'aso umwana ari kubifata urabimwigisha ugeze mu rugo nawe kuramo ariko umubyeyi we waje kugira ngo umenye ibyo uzajya ufasha umwana wawe nawe kiri wo kamwe hano shyahita nk'uko nicaye gutya kamugashyira hariya gutya nyine ubwo hano bara akaguru kamwe kamwe aha kabiri umva se none se ubundi ibyo ujye ubifasha umwana wawe ntose ngo namubwira ngo manika amaguru ngongere wamanure ngo turi kubara ni kuri bushake TV pazo urarwana rurumva wasanga ubundi niba baba bakirukaniye amafuti yacu hari umarukumanye pazo si wowe ntabwo urasoza kwambara kwambara sindi kujya tujye kureba wa mudirekiteri wawe yambwira ibibazo bimufitanye nsanga ari amakosa yawe ngengera amakosa kiriya kimasita wagira barakindoze buri munsi ugura kimbwira ngo ninzane mama ngo noneho ngiwe atari no ku ishuri barakikuroze ese ubundi kubera wa mugani kubera iki yakubwiye ngo ngo tugendiwe kifite umugore se sindabizi birandeba ko hano nanjye ndamunda uretse narwo nigera ndarushahura reka banza ambara vuba na tugende ugiye kuzatuma ikigo cyacu bagisenya kubera kubera uburara kubera ubuswa kubera ubugoryi kubera ubuginga wagira ngo n'ubundi yabukwiye kuri wagira ngo n'ubundi n'ubundi se buraya yabukura hehe ubwo iki yaburaya bukura hehe umva sha genda ujye ku ishuri wowe genda ujye ku ishuri genda ujye ku ishuri ubwire abarimu bakwigishije gusanga ku ishuri se directe kumwirukanye ukaba utambwiye ikintu umuho yahubwo ukaba uri kunuka ngo burara ngo yabukurikije kuri nyina ibyo bishatse kuvuga iki umwana wawe najya ku ishuri ubwo wenda ni wowe turaza kuvugana harya ubundi kamubaza ikibazo kimwe ubundi se byabura gute niko kankubaze gatanu ubutegereje gatanu ni kangahe ntuse nanjye njye kwiga utiga wabuzwa ni iki ngo iki utiga wabuzwa ni iki ntuse hano uri kubona turi ku ishuri oya ariko nyine niba ku ishuri niba njyewe ni diregiteri aho ndi kose mbaze diregiteri y'ishuri nabaze ibibazo ushaka berekanye n'amasomo ndakubaza gatanu utegereje gatanu ni kangahe njye sindi umunyeshuri wawe wimbaza ko
gatanu gutanya gatanu ubwo surarebye ubona ndu mwana mu mbere ngo ukumbaza gatanu urumva utane n'umwana wawe utazi rimwe utanye na rimwe nyine ukumva ubwenge yabukora hehe niba afite nyine utazi gutega gatanu kuri gatanu yabiwe ndabizi niko nashaka kubigusubiza kuta kufita byigisha umwana wawe none ese undeka nkubaza ubundi kuki wadutumiye hano iwawe iyo dutumira ku ishuri nko nyine nka mu master nyine ngo hano ni mu kigo hoye nta kibazo None se ubundi kumwohereje ukabunsigaranye ngiye urukumbaze wowe se ukabura ukumbaza ngo ugatanu gutanya wowe mbonye ibibazo byinshi ngiye gukubaza umbaze ibyo guteranya ariko ngiye narize mfite byinshi ndakubaza si byo kuko umwana wawe ushobora kuba ari utuma abumuswa ngambaza rero ni wowe utuma umwana wawe umuswa niba ari gutyo umubyeyi wameze si ubundi ibintu byatureba Hinduka turebe ngiye ndi diregiteri w'ishuri nubwo turi kwishura kuri diregiteri hinduka turebe hari hinduka turebe Hindukire turebe Hindukire wiye turebe Hindukiye Ubwenge bwa nyina ngo bwa hone ino mwana wa rwese wese muri ntuza gusa Ariko ngiye mfite ikibazo Mfitanye nawe ikibazo Kunumva ngo ubugoryi ubugoryi se watubonye mu bugoryi kibazo umwana wawe ni ikigoryi cyane witkomeza kunikira umwana wanjye ngo ni ikigoryi none ahari ikintu cyo no muzima uwo uri kuvuga ngo ni ikigoryi wabibwiye ni kwari ikigoryi ariko kuri diregiteri w'ishuri n'ese kuri diregiteri bivuga kunuka njyewe njyewe uri diregiteri wanjye se uriya mwana ni uwawe sibyo ni uwawe wanjye nyine n'ese ndabihakanye uriya mwana ni umuswa ntubyemera ko ari uwawe ndi kubyemera nyine ko ari uwawe uriya mwana ni ikigoryi Ntabwo ari ikigoryi niba ari umuswa se kuba ari umuswa ahubwo ubura ni wowe muswa kuba utamwigisha agafata uramana nta n'ikintu gito yafata ubu nubwo amwigisha akajana bivuze ngo kuki ibitabo byaturutse kuri nyina ese ubundi ufite umugabo ntawe none se nyina nta mugabo ufite nuse kuba nta mugabo mfite bisobanura ko ibyo ngibyo bihuriye he kabiri abana badafite abase ntabwo biga kabiri uteranyije na kabiri ni kangahe ibyo bibazo byawe nabirambiye kabiri uteranyije kabiri ni kangahe nase igihe hano waje kwiga ariko utera siteresi ngo ubundi wowe wakwigisha umwana agafata gutyo ngo kabiri uteranya aho kabiri ryo gatanu nuno yivanyeho hagezeho kabiri umubyeyi utazi kugabanya utazi gukuba utazi gukuramo baretse ntabwo baza kubaza gato noneho kuyihorere ndebe ubworyo kwa umwana wawe abiri ntuza inkweto wambaye ni zingahe kuzi kubara inkweto wambaye ni zingahe ibibazo uri kumbaza ufite ikihe kibazo ubwo si inkweto nambaye ntabwo uzireba nyine ngenda zireba uri kubaza ni zingahe zibare nyine wowe none se ushobora kubyibaza ni njyewe niba utashobora kumenya umubare w'inkweto wambaye si ubundi ufite abana bangahe abana ntawe bihuriye n'ibyo turimo ariko none ubwo n'abana banjye sinzi kubabara wambaye imyenda ingahe ushaka ko umwana wawe amenya ubwenge cyangwa ntabishaka none se bihuriye n'ibibazo ndabishakanye ariko nawe bihuriye n'ibibazo uri kumbaza gabanya uburakari rero nawe ukomeza kumbwira ngo ndi ngo ni ngo gabanya uburakari ngaho mbaze niba ugabanyije ngaho mbaza niba igituma umwana wawe aba umuswa namwe ababyeyi mubifitemo uruhare kubera ko wowe ubwawe uri umuswa ariko ikintu mbikoreye nimba natumye uriya mwana ngo azane umubyeyi iwe amuzane hano tutari mu kavuyo mwigishe uburyo ki ugomba kujya ufasha umwana wawe ukamwigisha neza si byo ngiye kwigisha rero byose aho bituruka si byo ibyo bita gukuramo guteranya no kugabanya byose umubyeyi yagombye kuba abizi ngo ajye afasha umunyeshuri kugira kwiga neza ariko nakubwiye ko ntabizi igihe ntabyo uzi ngiye kubikora kuko ndabizi niko nshaka kubigusubiza urabizi ndabizi nyine okay ngiye kwigisha hari akantu gato utazi akamenyetso ko kuvuga ngo kuramo si byo hari akamenyetso gakoreshwa ukigisha umwana neza kuvuga ngo kane dukuyemo kabiri hasigara kabiri ugafite ibimenyetso gito ukoresha umwigisha neza ngaho noneho kuramo urukweto rumwe rwose wumve ko umubyeyi ntugire ikibazo urukuramo neza ufate mu ntoki ngereke dore nguru izi nkweto ni zingahe ni rumwe oke none ubwo wambaye inkweto zingahe ebyiri rusubizemo ubwo rero ikintu kiba gisigaye ibintu byo kumenya gukuramo no guteranya byose neza ngaho kuramo hano wambaye imyenda ingahe hano hepfo wambaye imyenda ingahe ibiri umwe ukuremo turebe imyenda iyo urabusigaranye kuramo reka hano buri kimwe no ku ishuri buriya ugomba kujya mumenya ibituma ababyeyi bafasha abana babo kwiga neza umwana ari kubifata urabimwigisha ugeze mu rugo nawe kuramo
Ubwo imyenda ningahe? Numwe. Ushyire hamwe. Ni kuvuga ngo iyo ufashe umwenda umwe ugashyiraho undi ibibaye imyenda ingahe? Ni ibyo uzajya wigisha umwana wawe ukamwigisha neza kumenya gukora icyo bita karikire manta. Uri kumva neza? Uri kumva? Noneho hindukira gutya turebe. Hindukira gutya. Urabona buriya gira gutya turebe ubwire nka gutya turebe. Gira gutya mbese ubunani nka gutya ufasha hano turebe. Hano hakora amaboko. Gira akaboko kamwe gutya. Kamwe gutya. Noneho akaboko kamwe ufite amaboko angahe? Abiri. Kamwe gushyira hejuru. Noneho ukundi nako kuza. Nako yombi yagira gutya noneho. Noneho yose yashyira hariya. Amaboko angahe? Nabiri. Ego mubyeyi uryumva ko ufite uwari kwigisha umunyeshuri wawe. Sibyo? Ngaho ugira ubwe gutya. Noneho hindukira gutya. Hindukira. Gutya byita guhindukira. Gira gutya. Akandi. Ubuza amaboko angahe? Abiri. Hanyuma rero wenda icyo njya kubwira umwana kugira ngo azamenye ubwenge utu tuntu twose ugenda udufasha ukabite ukatwumvira wowe ukora mu rugo ngo wigishe umwana wawe mu rugo umwigishe direct uvugishije ukuri ko njye ndi kubona ari siporo uri kunkoresha wayigisha umwana agafata ibisi bihuriye no kwiga buriya njye mba mvuga bitukore tuba tubizi byose sizo hari ibintu byinshi nshaka kwigisha bizajya bituma umwana wawe agira ute amenye ubwenge neza katugende hano hejuru wambaye imyenda ingahe Nambaye umwenda umwe. Umwe wo ntabwo wakuramo ngo bikunde. Hano hejuru hari asigasiga imyenda ingahe? Nawe. Nawe ni umwe. Kugira ngo rero noneho turebe. Ni ukuvuga ngo umwana wuzamwigisha utuntu twinshi. Gutya. Nawe wicara turebe ko washobora kwicara hano gutya. Ibyo byose bizatuma umwana wamenya ubwenge bwinshi cyane. Mashu, ngewe nabirandu. Ugira, yicara nta kibazo. Ni ibiki turimo? Hanyuma iyo tuvuze ngo kabiri umuntu agira amaguru angahe abiri noneho ubwo ukuguru kumwe ngushyize hano hano ejo amaguru angahe kamwe nawe ushyiraho kandi kamwe noneho ariko mubyeyi we waje kugira ngo umenye ibibazo uzajya ufasha umwana wawe nawe ushyiraho kamwe hano cyangwa uko nicaye gutya kamugashyira hariya gutya nyine ubwo hano bara akaguru kamwe kamwe aha kabiri ubaza amaguru angahe ari hejuru abiri ubwo hasi harangahe abiri ubwo amaguru hasi harangahe rimwe abiri noneho yose akaba amaguru angahe rimwe kabiri gatatu kane tumva se none se ubundi ibyo ujya ubifasha umwana wawe Nose ngo namubwira ngo manika amaguru ngongere wa manure ngo turi kubara. Bifite akamaro cyane. Nose ubwo wasanga tumanitse amaguru hano ngo turi kwiga umugore nkanjye yavuga ko ndi kwiga. Oya ntabwo ari byo gusubira. Ngo ngaho zamara akaboko gutya. Ngiye binabirambiwe. Nose ngiye twaranza. Afasha no gutya. Ubwana wawe amaboko angahe? Abiri. Noneho na kandi abaye amaboko angahe? Ane. Ubu umushyika amaboko yose agomba kuba arangahe ane ukabyigisha umwana we ahita amenya ikinyabupfura n'ukuntu babara imibare yose n'ukuntu bayibara neza biturukije muri tekinike zo gute zo kwigisha ntuzi turabirangiza ryari uyu humura ndakwigisha byinshi cyane twebwe buri ngo ni kuvuga ngo ndakwigisha ibintu byinshi cyane uburyo uzagira umwana wawe akazaba iki akazaba umuhanga neza akazamenya iki ubwenge bwo mu ishuri sibyo noneho kabiga kuremo noneho dukuremo kandi ugakuremo ugashyire hano gutya urabona gutya rwose gutya urabona ko gutyo gutyo ni sawa hano ni sawa hanyuma noneho hano kuri sima hari hari akaguru kamwe wakuyemo hano hari akaguru kahasigaye ni gutyo bigisha abana ndabona zizamara ka kandi ugashyire hano ubwo tumwe tugize akaguru mu bigora angahe kamwe noneho ikizamini kiba gikomeye kugira ngo umuntu abyumve neza biba byose bivuga ngo ni gute umuntu uko agira amaguru abiri ni gute abantu bateranya amaguru akaba amaguru ane bakayateranya igihe uzi ukuntu bikorwa muri byo urabizi ni uko nafata kano
Kwara babiri gusa kandi ko mubwira magurane. Nuse arabane gute kandi nyiri ukumbira ngo nusise umunsa afite amaguru abiri. Nyine bisabaga ngo nange nkuremo noneho akaguru kamwe kano kaguru ngahuze na kano noneho na kano ngahuze na kano. Nuse ni ngombwa gukuramo. Ahubwo kamwereke ukamwereke ukuri ibyo bintu bikorwa nabyo. Ushaka kwiga ibintu by'umwana uzajya umwigisha cyangwa ntabwo ushaka kwiga. Sibyo? Bivuga ngo tufate urugero kano kaguru kamwe kano gashyira hano gake nk'urugero. Kano gashyira hano gake kano. Sibyo sekuru kwenda guhinira narushye noneho ubwo byasaba kugira ngo nange mbe mfata kandi nze nkagirute ngahuze na hano sibyo ubwo umwana wawe azahita amenya ubwenge mu ishuri yaba kinyabupfura yaba iki azahita amenya ubwenge bwose azahita abyumva byumva ubwo bivuze ngo uretse mwereke kugira ngo ibintu bifate neza urabyigira tujya kujya mu nzu nyine dufate amaguru tuyahuze uko ari ane amaguru ane tuyahuze neza turi nko mu nzu unawakuyemo kuko hano wakuramo gutya wenda byagaragara nabi ukuremo imyenda yose ku buryo bigaragara neza nose no gukuramo imyenda ndayikuramo nonese amaguru wayahuze gute uzigisha umwana gute guhuza amaguru gute umutakuye imyenda nose nzamubwira kuremo imyenda nanjye nkuremo imyenda ndebe umwana nyine uzamwigisha muri tewe uzamwigisha muntuza muri tewe uri gusoma amagambo ariko wowe ukwigisha mu bikorwa kugira ngo ibyo bigo bisobanukiwe neza tewori si nk'ibiki nyine ni mu bikorwa wowe ngo ugenda ukuremo imyenda mu nzu muri iyo kuntu tubikore turi nko kugura gutya nkore kuntu nakuramo ukuntu bigenda neza Kuri Bushake TV.